gukiza mwene data atanga Imana James uyu mubabaro wo muri iyi si urimo ibyaha, kandi turakwingingira kwemerana imbabazi zawe gushyitsa rwose umubare w'intore zawe no kudatebukiriza ubwami bwawe, kugira ngo nitugera mu bwiza bwawe tudashira tuzasangire n'abapfuye bizeye by'ukuri. Izina ryawe ryera umunezero usohoye w'umubiri n'uw'ubugingo tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Mana twagere kuramukanya n'abacu twari twabuze, uwo munsi tuzashira intimba kubabara bizashira ubwo twese dufatanye. Numvise ijwi riturutse mu ijuru rimbwira riti andika utuhereye none hahirwa abapfapfire mu mwami wacu. Kandi umwuka aravuga ati ni koko kuko baruhuka imihate yabo. Nyagasani utugirire imbabazi, Kristo utugirire imbabazi, Nyagasani utugirire imbabazi. Data twese batanga isengesho rya data twese cyangwa Imana data twese wo mu ijuru, data twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, tubikunda bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru. None ubwo bukeye turare ibyaha byacu ngo tubaye tugira tuzane muri twoshya aho tubigiriye. Amina. Dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ak'ubuvuye, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga kuko abapfuye bazurwe, ubutazongera kubora, natwe duhinduke. Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Let's read First Epistle to Corinthians 15 verse 51 up to 54. Behold, I shew you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump. For the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must be put on incorruption, and this immortal must be put on immortality. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this immortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Amen. kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira. Wabotse rugera amarira azabe ibitwenge, twagere kuramukanya n'abacu twari twabuze. Uwo munsi tuzashira intimba, kubabara bizashira ubwo, kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira. Uwo munsi tuzashira intimba, kubabara bizashira ubwo, kuko Yesu yasezeranye izina ryanjye witaba. Nawe muzaranganya, nawe muzaranganya.
ati njye ndi kumwe nawe ujye umuranga amaso ujye umuranga amaso ujye umuranga amaso ajya arinda ajya arinda tuyoborwa n'umukiza wacu nibyo koko urupfu ntiruteguza kubura uwo wakundaga birababaza umutima ugashenguka wanda kubitiraho n'akamaro yari afite bikababaza umutima kurushaho nyamara nubwo bimeze gutyo kabone nubwo habaho beti imeze ite twiringiye Imana ifite imbaraga ku buryo muri cya gitondo cy'umuzuko tuzongera tukabonana twiboneza imitima ngo ubwo Yesu azagaruka abapfuye bakazuka natwe abariho tugahindurwa twese abizeye tukamusanganira tuzasangwe tudafite ipfunwe mu izina rya Yesu amen. nashaka kandagira ni mo mu ntacyo uriya mukobwa arabitunganya uyu mumama cyangwa barazishyireho neza umva ngaho ukomeza icyo gikorwa ubahamagara reka dusabe baba mama twabanye gisagara bari mu kazi bagenzi be baza neza amarira azabibitwenge bagere kuramukanya n'abatwari babuze abo bakoranaga bavuye igisagara ubu n'ibyo ubabara bizashira ubwo kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira uwabutse nugera amarira azabibitwenge bagere kuramukanya n'abatwari babuze tuzashima ubabara bizashira reka mbereke nta kibazo bo ntibashyireho ibyo kuzitunganya birakora iyo ni timu yabo bakoranaga gisagara tugunindiye ibyavuzwe bikabimamo n'akabuza azaza nazatinda haranira kuzabura tubyinitsinze tunesheje ngoma mubirindiro shyiraho hejuru wabutse nugera amarira azabibitwenge bagere kuramukanya n'abacu twari twabuze uwo munsi tuzashima kubabara bizashira ubwo kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira wabutse nugera amarira azabibitwenge bagere kuramukanya n'abacu twari twabuze uwo munsi tuzashima ubabara bizashira ubwo kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira uwo munsi tuzashima ubabara bizashira ubwo kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira uwo munsi tuzashima ubabara bizashira ubwo kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira. hari umwana washyinguye uyu nyakwigendera
Yesu yavuze abo bise mu gifaransa ngo ni merisoneri cyangwa se abakorera ibihembo. Hari uburyo umuntu ajya mu kazi ariko akaba ari ukwicaramo gusa ukavuga ngo karushya isaba. Ntabwo ariko yari ateye. Rero dufite byinshi tumwibukiraho, biragoye kubyumvisha ubwonko ariko kuko ariyo nzira nk'uko bakomeje kubitubwira tuzacamo, dukwiye kubyakira. Yigishaga amasomo atandukanye ariko cyane cyane irya seti, mu wa gatandatu, mu wa gatanu no mu wa kane ndetse n'indi myaka yo hasi naho yahigisha. Mu by'ukuri rero yakundaga kwitanga, kandi mu barimu dufite yari umwe mu barimu bahanga udushya. Yahangaga udushya tugafatanya tukabishyira mu bikorwa ku buryo isura ikigo gifite afitemo uruhare rukomeye. Ndumva rero ntatwara umwanya munini, ahubwo nifuriza buri wese ikintu nongeye kwibuka, ni ikintu kivuga ngo uzasiga muruki imusozi. Reka buri wese ibi ngibi bitwereke yuko dukwiriye kumenya ko umunsi wacu tutawuzi. Mu barimu bafite imbaraga afite yari arimo, ndetse yemwe natangaza urupfu rwe. Hari uwamajije tese ni runaka, reka ntabwo ari we. Hari igihe ushobora kureba ukavuga uti uyu nguyu wenda wasatiye urupfu, ariko atari byo. Umwana ruramujyana, ufite imbaraga rukamujyana, utazifite rukamujyana, ni rurubana. Reka rero dutegereze pasiteri Linda araza kudushyiriraho y'uburyo tuzabona ijuru, aho nyuma yo gupfa ubuzima buzakomeza kandi tunezerewe. Imana iduhare umugisha. Uwo munsi tuzashimwa, kubabara bizashira ubwo, kuko Yesu yasezeranye kuzaduhoza ayo marira.